Njyewe isomo ibihe binsigira bigomba no kunsigira nyuma yabyo ni ukwizigamira. Kwizigamira buriya kubaho nka mbara ubukeye kuri by'umunsi umwe mbonye ko muri iyi minsi atari byo. Iyo uganiriye n'urubyiruko rutandukanye rukubwira ko bimwe mu byo bize muri ibi bihe bya gahunda ya guma mu rugo igamije kubahiriza amabwiriza yo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya coronavirus ngo ni ukwiga kuzigama ku rubyiruko. Ubu ngo ni ubutumwa bavuga ko muri ibi bihe basangiza abandi. Urubyiruko narushishikariza kwizigamira ndetse no muri ibi bihe ntibumve ko ibintu birangiye. Wabasha muri ibi bihe uri mu rugo wabasha kwiga nk'ibintu bizakugira umumaro igihe bizaba birangiye. Ntabwo icyorezo kizahoraho. Ibi bihe ngira ngo nk'urubyiruko hari imyumvire igiye guhinduka. Umuntu yumvaga ko ibyo ari gukora nubwo ari gukorera amafaranga make yakwiye guhita yarya nyine muri gahunda ze za buri munsi, ariko iki ni icyerekana ko twaduke umuntu akorera akwiye kuba atubika kugira ngo kubera ko atazi ngo ejo bizaba. Uretse kuba bazi ko bagomba kuzigama ngo banakanguriye umuryango nyarwanda kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Urugero ni nk'urubyiruko rw'abakorerabushake bazwi ku izina rya Youth Volunteers bakorera mu karere ka Nyarugenge. Abavuganye na Isango Star bavuga ko bagiye bashishikariza abaturage gushyira mu ngiro amabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima yo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya coronavirus. Mu rugo aho dutaha ni ukuvuga ngo bo kuba biyumva ko bari mu rugo akenshi bumva ko icyorezo kitabasangayo, ariko iyo tugeze iyo tubibutsa ko mu by'ukuri ntabwo bakwiye kwirara nubwo bari mu rugo, bakwiye gukomeza gukurikiza amabwiriza yaba ari gukaraba bya buri kanya kugira ngo haramutse hari ubwandu ashobora kuba afite mu biganza ataza kugira uburyo yabwishyiraho cyangwa no kugira no gusigamo intera hahandi kuri butike agiye guhaha hafi kugira ngo dukomeze gukurikiza amabwiriza yo kugira ngo twi. Nuko bashishikariza gukaraba intoki no kwambara utudupfukamunwa n'amamaske no gushyira intera ya metero imwe nyine hagati yawe. Ibivugwa n'uru rubyiruko kandi biragarukwaho n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco Bwana Bamporiki Eduwari, ahavuga ko nubwo hari amasomo menshi urubyiruko rushobora gukura muri ibi bihe ngo mu gihe hari abashobora kuyasangiza abandi hazarebwa ibitekerezo byiza maze bishyigikirwe n'iyi minisiteri binyuze mu byiswe Youth Challenge. Nitumara kwegeranya ibitekerezo tuzamenya ibyo abantu batekereje birangirana na COVID, birangirana no kuba turi mu rugo ubwo tuzadusubiye mu kazi, ariko ibyo abantu bazaba baratekereje bikomeza bitewe n'ubushobozi bafite n'ubwo babura, byanze bikunze minisiteri izareba icyo uko yabibyaza umusaruro. Haravugwa ibi mu gihe urubyiruko nk'amizero y'igihugu maginga ya imibare igaragaza ko abanyarwanda bagera kuri 70% ari urubyiruko. Peter Clever Nizeyimana, Isango Star.